Nje gushimira wowe uhisemo Behind Wall Stars ngwaye kazi kandi we mushyashya icyo nagusaba no kuwakanda subscribe ndetse ugakanda no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bugufi igihe cyose ngizeho iyindi nkuru. Ndabasuje mwese aho muherereye mu bice byinshi bitandukanye kandi nkomeza kubashimira support ya buri munsi mudahwema kutwereka. God bless you, God bless you. Inkuru y'uyu munsi rero ndizera ko hari ikintu bugufashe, ndizera ko uyu mwaka mushya tugiye kwinjiramo, tugiye gutangirana energy, tugiye gutangirana ingamba nshyashya ndetse tugiye gukomezanya twiga kandi duhindura buri kimwe, duhindura ibitagenda neza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Let's get started. Reka tutangirane inkuru yacu n'uyu mugabo witwa Simba. Uyu mugabo akaba yari umugabo ufite umugore babana, ariko uyu mugabo akaba afite imico itari myiza. Uyu mugabo yahoraga ahohotera umugore we. Uyu mugabo yahoraga atwaza igitugu umugore we bashakanye. Ahangaha rero ubwo yaravuye ku kazi yari yiyemeje yuko agiye gukanga umugore we. Uyu mugabo yari yiyemeje yuko ashaka kubona umugore bamufukamira, akabona umugore afite ubwoba. Uyu mugabo rero umugore umwe ubwo yari yavuye ku kazi yageze mu rugo umugore batarahagera, nuko Nala rero nawe yavuye ku kazi ariko aza yakerereweho gatoya kubera jam. Nuko rero Nala ubwo yarageze ahangaha, ubwo yafunguraga urugi yahise asanga uyu mugabo Simba yicaye hano muri salo. Umugabo yari afite uburakari bwinshi. Umugabo rero n'uburakari bwinshi yatangiye kumubaza ati wari uri hehe? Nala mu kinyabupfura cyinshi aramubwira ati Simba, urabizi neza, urabizi ko iyo turi kuva ku kazi nimugoroba haba hari ambutiyaje nyinshi cyane. Nanaguhamagaye kugira ngo nkubwire yuko ndi bugere hano nkererewe. Umugabo ati wahamagaye nde? Umugore aramubwira ati nakwandikiye message. Umugabo aramubwira ati nta message ngize mbona. Umugabo atangira kumubaza ati se wari uri mu biki, wari uri gukora ibiki? Umugore umutima atangiye kumurya. Simba, ndakwinginze mpa amahoro, witangira amahane. Umugore aramubwira ati navuye ku kazi mpita nzangaha, icyabaye nuko nahuye na traffic. Mu gihe umugore arimo amusobanurira, umugabo yarahagurutse amukubita uruki. Dokima z'akazi zose zahise zigwa hasi ziranyanyagira. Umugabo yahagaze hejuru ye afite n'umujinya mwinshi cyane. Umugabo atangira kumubaza ati uratekereza ko ndi igicucu? Ese uratekereza yuko ntazi abagabo bagendana nawe? Umukobwa yatangiye kurira amarira menshi ubwo yari arimo atoragura za mpapuro. Umugore aramubwira ati Simba, ndakwinginze, ndarahiye nta mugabo nari ndi kumwe nawe, nta kintu na kimwe nakoze. Nuko wa mugabo yaje gufata uno mugore aramukurura arangije amwegeka ku gikuta. Ubwo yamukururaga amusunikira ku gikuta, umutwe w'uyu mugore wakubise ku gikuta. Umugore yararize cyane atangira gusaba imbabazi ko ubwo umugabo yaramuretse. Uno mugore yaramanutse yicara hasi yegamiriye igikuta. Simba aragaruka amutunga urutoki, ntuzongere kumfata nkaho ndi igicucu. Ko umugabo yavuye aho ngaho yerekeza mu cyumba asiga wa mugore aho ngaho yicaye ari kurira. Ngo muri iryo joro Nana yararyamye ariko ananirwa gusinzira. Umugore yatangiye gutekereza ibyo uno mugabo yamusezeranyaga, imitoma yamuteraga. Atangira kubitekereza byose, atangira gutekereza uburyo umugabo amubwiraga ati nzahorana nawe, nzagutera ibyishimo, sinzigera nkubabaza. Ibi byose byakomeje kugaruka mu ntekerezo ze. Nuko umunsi wakurikiyeho ahangaha yari ari mu birori by'urusengero. Simba ahangaha nawe yari ahari. Nuko ubwo rero uyu mugore yari arimo gusavinga juice, asavinga batumiwe aho ngaho, yaje kugira accident by accident. Juice imeneka ku nkweto z'umuntu. Abantu bari aho ngaho baraseka, ariko ubwo abantu basekaga Simba we yahise arakara. Nuko Simba aramwataka atajya kumubwira turi icyo ntazi, ese ntabwo ushobora gukora ibintu neza? Ko umugore yumvise akozwe n'ikimwaro. Kubwo bari bagarutse mu rugo barinjiye, noneho umugabo we afunga urugi atangira gusakuza, atangira kumubwira ati wansebeje imbere y'abantu, ese kuki ushaka kugerageza kwangiza izina ryanjye? Simba, ndakwinginze, biriya byari accident. Mu gihe yari atarasoza kumusobanurira, umugabo yahise amukubita urushyi. Ko umugore rero yatangiye kubabara atangira kurira. Noneho uno mugabo aramwegera
aramubwira ati niba utumye nkora ibi ngibi ntuzongere gutuma ntekereza kubikora. Rero umugore yatangiye kujya acika intege ndetse n'inshuti ze zatangiye kubona yuko mu maso ye atameze neza kubera rwa rushyi bamukubise. Ko umunsi umwe umusore umwe bakoranaga twa Musa yaramwegera amubaza ati se Nala umeze neza? Mu by'ukuri nkwitegereje ntabwo ukishima. Nuko Nala araseka ariko bimwe byo guhatiriza ambwa ati meze neza nuko naniwe. Iyo Nala yagarukaga ageze mu rugo yarerebaga muri miruwari agatangira kwibaza nimba ari muzima cyangwa se yarapfuye. Ariko umugoroba umwe mama yaje kumuhamagara ntago Nala yabashije kwihangana. Nuko mama aramubaza ati mukobwa wanjye bimeze bite? Ese umeze neza? Nala yihanagura amarira ambwa ati mama ameze neza. Ko mama Nala yitse umutima ko aramubwira ati mwana wanjye ndakuzi, ijwi ryari ryarahindutse ntago umeze neza. Nuko mama aramubwira ati wibuke ibyo nakubwiye, wibuke nakubwiye yuko mbere yuko buri kimwe cyose kikubaho cyaba cyiza cyangwa kibi burya habanza kuboneka ibimenyetso kandi ntuzigere ubyirengagiza. Nala abwira mama ati mama ntugire ikibazo, Simba arimo aragerageza. Nuko mama aramubaza ati Simba ari kugerageza iki cyangwa se urimo urapfa buhoro buhoro? Aya magambo mama yaramubwiye yashe nk'amukoze ku mutima. Nuko muri ako kanya yisa ku papa mawe yanga yuko yahita amubwira buri kimwe cyose. Nuko umugoroba umwe ari kuwa gatanu Nala yari amaze guteka ibyo kurya byiza cyane. Yari yatetse ifi n'ubugari. Ahangaha arimo agerageza gushimisha umugabo we ndetse agerageza gushakisha uburyo yakwiyunga nawe. Yateretse isahani imbere y'umugabo we ndetse amusekera ararya, ariko Simba arya nta kintu avuga. Ko hashize umwanya mutoya umugabo yahise azamura ijwi atangira kuvuga ati ibi biryo nta sosi bifite, ibiryo ni ibiryo bikomeye. Ese ni gute wateka ibiryo nk'ibi ngibi? Ese ibiryo wabitekanye umujinya mu mutima wawe? Nala ahangaha byaramutunguye ntabwo ati Simba oya, njye nakoze buri kimwe cyose gishoboka, nashaka yuko turya neza. Ko umugabo n'uburakari bwinshi cyane aravuga ati nta byiza nta kintu wakoze bwa mbere mu buzima bw'uyu mugore. Noneho yaramushubije aravuga ati uravuga yuko nta kintu nakoze, ibyo bisobanuye yuko nta kintu kizigera kimera neza na kimwe mu buzima bwanjye nawe. Ko muri ako kanya umugabo yahise ahaguruka n'uburakari bwinshi cyane, amaso yatangiye guhinduka umutuku. Ko umugabo yaratambutse aramwegera, Nala yatangiye guhumeka insigane. Ubwo umugabo we yarazamuye ikiganza muri ako kanya hari umuntu wakomanze. Uno mugabo ntabwo yari agikubise umugore we kubera yuko hari umuntu wari ukomanze. Umugabo yahise ahindukira ajya gukingura urugi. Nuko ubwo Simba yarafungura urugi yasanze ari umukobwa Asha. Uno mukobwa yari ahagaze ahangaha ndetse afite igikapu kirimo imbuto. Asha aramubwira ati wiriwe neza. Nuko aramubwira ati nari muca ahangaha ariko ndavuga ntireka nyura ahangaha nsuza inshuti yanjye. Simba yafosinze smile aramusekera. Nuko aramubwira ati Asha iminsi myinshi. Aramubwira ati ariko ntabwo wahamagaye imbere y'uko uza. Aramubwira ati rimwe na rimwe ku nshuti yawe magara hari ibintu biba bidakeneye yuko wakamuhamagaye. Umukobwa yaratambutse yinjira hano muri salo, ariko ubwo yinjiraga ubwo yakutaga amaso uyu mugore Nala yaricaye aho ngaho ku ya meza afite ubwoba ndetse afite agahinda. Nala yagerageje guseka. Uyu mukobwa afashe igikapu yari afite agishyira aho ngaho ku ntebe. Nuko yegera wa mugore Nala, nuko yatangiye kubaza Nala ati se byagenze bite? Ko Nala yahise azunguza umutwe ambwira ati nta kibazo meze neza. Ariko nubwo avuga ngo ameze neza, amaso ye hari ikindi kintu yavugaga. Amaso yari yatukuye ndetse yari afite ubwoba bwinshi cyane mu maso. Simba yafunze amaboko ahagarara aho ngaho atangira kubitegereza. Noneho aravuga ati reba abagore buri gihe burya ibintu barabikomeza. Umugore ameze neza nuko ari exaggerating ibintu. Asha yarahindukiye areba wa mugabo Simba aravuga ati urimo urabeshya. Uko agaragara biragaragara yuko arimo arira ndetse ashobora kuba yakubiswe. Simba araseka aramubwira ati wenda wasanga ari muri practice cyangwa se ari kwitegura gukina filime ya drama.
Asha yitegereza uno mugabo aramubwira ati Simba, nimba mu by'ukuri ukunda umugore wawe ndakwinginze hagarika kwangiza roho ye. Nuko uyu mukobwa Asha yitegereje wa mugenzi we Nala. By'ukuri bwo yamwitegerezaga yabonaga byanze bikunze hari ikintu kiri imbere kandi gikomeye kidasanzwe. Nuko ubwo Asha aravuye ahangaha wa mugabo yafunze urugi. Ubwo Simba rero yahindukiranye wa mugore we Nala ndetse amuhindukirana nk'intare. Atangiye kumubaza turabona uburyo uno mukobwa aba atangiye kukubeshya. Ati niyo mpamvu ngewe nifuza kukubonana nawe. Aravuga ati uriya mukobwa buri gihe cyose yangiza ubwonko bwawe. Ubwo Nala azunguza umutwe aravuga ati oya, uriya mukobwa n'inshuti yanjye kandi anyitaho. Ubwo Simba atangira kumubaza akwitaho, noneho bivuze ko ngiye nakwitaho. Ubwo mu gihe uno mugore agiye kumusubiza, umugabo yahise ava aho ngaho amusiga aho ngaho yicaye. Ariko nubwo ibi ngibi byarimo biba, ibi noneho byari intangiriro. Ahangaha nibwo ibintu byari bigiye kuba bikurushaho. Ahangaha aba ngaba uko ari babiri bakomeje kubana nabi cyane mu mahane ndetse no mu ntonganya. Ko umunsi umwe ari nijoro Simba yaje kuza mu rugo, ariko aza ahumura perfume idasanzwe. Nuko Nala akimukingurira aramubaza ati se wari uri hehe? Ko Simba arangije aramuseka atangira kumubwira ati se kubera icyumba zaho narindi hanze, ese hari ikibazo ufite kubona ndi hanze? Ubwo aramubwira ati Simba njye ndi kumva uri guhumura parfum y'umugore, iyi parfum ntabwo ari iyanjye. Ko umugabo araseka. Nuko aramubwira ati ahubwo uri umunyamahirwe kuba ngarutse mu rugo. Aramubaza ati se abagore banyirukankaho ariko still nguhitamo nkagaruka mu rugo, ariko na n'ubu uri complaininga. Nuko umugore aramubwira ati Simba mbabarira ndakwinginze nkorera ibi bintu. Nuko muri ako kanya uyu mugabo yahise amukubita urukirwa inkuba aramubwira ati ntuzongere kunsubiza mu buzima bwawe. Nala yatangiye kurira ahangaha. Nuko hashize iminota mikeya ko wa mugabo wamukubise yaje gupfukama imbere ye. Atangiye kuvuga ati Nala ndakwinginze mbabarira, ntabwo nzi ko byagenze, nta nubwo nzi uburyo ngukubita, ndakwinginze mbabarira, ntabwo bizongera kuba. Uri umwamikazi wanjye, uri buri kimwe cyose cyanjye, ndakwinginze winsiga. Ko umugabo yarapfukamye atangira kumwinginga. Nuko wa mugore wari wabaye broken, wa mugore wari urimo wangirika muri we, yaramwizeye. Nuko hashize iminsi mikeya wa mugabo yamuguriye indabo ndetse umunsi ukurikiyeho amugurira ikanzu nziza. Nuko uno mugabo ukuntu yari ateye, buri gihe yafataga nabi umugore we, yakurikizaho kwa projezinga, akazana impano, akamenya uburyo ari bwifate neza, akamugarura muri mundu. Ariko nyuma y'ibyo byose ububabare bwarongeraga bukagaruka. Uno mugore yatangiye kugira stress cyane mu mubiri we, ndetse uwo mugore yatangiye kubura ibiro, atangira kunanuka. Nuko abashuti be bakoranaga babashije kubibona. Umwe muri bo yatangiye kumubwira ati Nala, mbona utameze neza, biri kugenda gute? Undi ku ruhande aramubwira ati nyamara uru rugo yashatsemo ushobora kurugiye kumurangiza. Ariko Nala yarijijishaga agaseka. Nala yarakomeje abika ibanga rye, ntabwo yumvaga ashaka kwishyira hanze. Ko umunsi umwe ari kuwa gatandatu ari nimugoroba, Nala ubwo yari ari mu rugo yagiye kumva yumva umuntu arakomanze. Ubwo yafunguraga urugi, Nala umutima warahagaze. Yafunguye urugi abona umugore ukiri muto yahagaze aho ngaho atwite. Uno mugore yarahagaze aho ngaho afashe ku nda ye, ndetse amaso ye yari sharp, ndetse uno mugore ijwi rye ryari confident. Nuko umugore aramubwira ati ndashaka Simba, ndashaka kubona na Simba. Muri ako kanya umutima wa Nala uramusimbutse. Umugore amaze ati surinde. Umugore araseka aravuga ati genda umugore wa Simba, ndi mama w'umwana we. Nuko mbere yuko Nala amusubiza, Simba yaje gusohoka aho ngaho inyuma ye, ndetse azari calm. Nuko uno mugabo yaje nkaho yanabyemeye byose, cyangwa se yarafitanye gahunda nawe. Nuko Simba yaraje afata kuri wa mugore aramubwira ati Nala, nk'umugabo ntabwo nshobora kuba ndi kumwe n'umugore umwe wenyine, naricyo nagusaba byemere cyangwa se ugende uva ahangaha. Nala ahangaha byaramutunguye, aramubaza Simba ibyo ni bikiri kuvuga?
nuko Simba aravuga ati ibingibi ntibisanzwe narakuburiye kuva kera. Aramubwira ati abagore ni nk'abana baba bakeneye kwerekana ikinyabupfura, ndetse ugomba kumenya yuko nta mugabo ushobora gushimishwa n'umugore umwe. Umugabo aramubwira ati burya nimba utari ubizi nitwaye neza ku ntangiriro bwa mbere. Ayo magambo yarabwiwe n'umugore Nala yaramubabaje cyane, yamushiye ku mutima. Nala yatangiye kwicara atangira kwibuka buri kimwe cyose yagiye abona, ndetse atangira kwibuka uburyo mugenzi we Asha yari yaramugiriye inama. Atangira kwibuka uburyo inshuti ye Zuri yamubwiye ibintu byinshi cyane. Atangira kwibuka amagambo mama we yamubwiye. Atangira kwibuka uburyo mama we yamubwiye ati bwa mbere ubona ibimenyetso. Atangira kwibuka uburyo mama we yamubwiye ati byanze bikunze ugomba kumenya yuko n'iyi nkuba igiye gukubita ubanza kubona umurabyo. Ahangaha rero abaturanyi batangiye kubona buri kimwe cyose, batangira kuvuga amagambo. Abantu batangiye kuvuga turiya mugore abantu baramuburiye, buri muntu wese yaramuburiye ngo areke uriya mugabo, ariko yanze kumva. Batangiye kuvuga ati ngaho rero numurebe, uno mugore agiye kwicwa n'ikimwaro, agiye kwicwa n'agahinda. Undi mugore aho ngaho yaravuze ati ntabwo mwibuka uburyo yashiningaga, yasaga neza ubwo yakoraga ubukwe, ariko reba ubu ngubu amaze kwangirika. Uno mugore aravuga ati burya umugabo nakwereka urusenda mbere yuko mubana, ntuzigire we expectinga ko nyuma yo kubana uzabona isukari. Baravuga bati uriya mugore yatekereje yuko azahindura mugabo, none reba uburyo bigenze. Batangiye kwibaza bati ni gute umugabo ashobora kuzana undi mugore mu rugo mu gihe akibana n'umugore kandi bamaze igihe gitoya babanye. Ko Nala rero ntabwo yabashaga kwihanganira amagambo yahoraga yumvaga aho ngaho muri compound, ndetse rimwe na rimwe niyo yasohokaga agiye ku isoko amaso y'abantu yaramukurikiraga. Nuko ibintu rero ahangaha byaje kuba bibi cyane. Simba noneho ntabwo yarakibasha kwihishira. Simba noneho yatangiye kujya agendana na wa mugore utwite, ndetse akagendana nawe ku mugaragaro. Uyu mugore noneho niyo yatambukaga aho ngaho muri compound, abagore batangiye kujya bamuseka, batangiye kujya bavuga ati uno mugore yashakaga kuba umwamikazi, ariko noneho yaje kuba umucakara. Guhera uwo munsi inshuti ze zatangiye kumuvaho. Ntabwo ari uko bari bamwanze kubera yuko yari ari mu bibazo, ahubwo uyu mugore Nala yari yatangiye kujya yanga kubitaba kubera yuko yari afite ubwoba bwo kumva bamubwira ngo twarakubwiye, twarakuburiye, wanga kumva. Uno mugore rero buri gihe cyose yaryamaga yatangira kwibuka amagambo mama we yamubwiye. Atangira kumva uburyo mama yajya amubwira ati ntuzigire ukora amakosa kandi ntuzigire uhirengagiza ibimenyetso. Uno mugore yakomeje kurira, ariko aririra mu mwijima, ariko muri we atangira kwivugisha ati mama yambwiraga ukuri, ndetse Asha nawe yambwiye ukuri, Zuru nawe ibyo yavugaga byari ukuri. Nabonye ibimenyetso, ariko nahisemo kuba injiji, mpitamo kuba impumyi. Nararira ahangaha yatangiye ku iciro ry'umugani, ndetse niyo yajyaga mu isoko ajya nko kugura ikintu, abantu noneho ntabwo batinyaga kumuvuga, bamuvugaga yumva, bakavuga ati murebe, reba ukuntu ameze, reba ukuntu yananutse, stress zigiye kumwica. Nuko rero Nala yaje kwigira inama yo kujya gusura mama we, warashize igihe kirekire adahura na mama we. Nuko mama akimubona yatangiye kurira, aravuga ati mwana wanjye, ese niki cyakubayeho? Reba ukuntu umeze, uteye agahinda. Nuko Nala afosinga smile, aravuga ati mama, urugo ruba rukomeye. Ariko mama Nala azunguza umutwe, aravuga ati ku urugo ruba rukomeye ntabwo bivuze yuko rwagombye kukwica gutyo. Aravuga ati reba ukuntu umeze, inseko yawe yaragiye, uruhu rwawe rwarangiritse, warananutse, niki kijya mbere mwana wanjye? Aravuga ati mwana wanjye ntumbeshye, mbwiza ukuri. Bwa mbere rero Nala yaje gufata umwanzuro wo kubwira mama we buri kimwe cyose. Ahangaha rero yaguye mu gituza cya mama we ararira, atari kuvuga ati mama ndananiwe, buri kimwe cyose buri munsi ni agahinda n'akababaro. Aravuga ati arambwira ngo ntacyo ndicyo ntamufite, ndetse aramubwira ati noneho ubu ngubu hari undi mugore utwite inda ye, ariko Nala ntugire ubwoba, byibuze uracyari muzima, ndetse byibuze uracyahumeka, ufite amahirwe, ntabwo ugomba gupfa bucece. Ko Nala ihanagura amarira,
ariko nubwo yari haraguye amarira yari agifite ubwoba mu mutima we. Ahangaha rero mu rugo kwa Simba ya myitwarire ye yarakomeje, ntabwo Simba yagize ahinduka, yakomeze kwenjoyinga na wa mugore utwite ndetse kubwira nabi umugore Nala ntabwo byahagaze. Nuko ijoro rimwe Simba ubwo yagarukaga mu rugo ndetse yatinze, Nala yamubajije ati ese wari uri hehe? Simba n'uburakari bwinshi cyane n'agasuzuguro ahubwo ati nari ndaho nashaka kuba ndi, aho gushimira Imana kuba ngarutse. Umugabo aramubwira ati jye mbishatse nshobora kuzana abagore 5 aka kanya muri uru rugo. Umugore aramubwira ati Simba ntabwo urungura uru rugo, Simba ntabwo ibi ngibi ari byo wansezeranyije umunsi dukingirwa. Ku kanya mbere yuko umugore asoza kumubwira yarongera amukubita urushyi. Simba n'uburakari bwinshi cyane ahubwo ati niko tutinyuka kumbaza ibibazo, ese wibagiye ko n'umugabo wawe ko hashize iminota mikeya wa mugabo yarapfukamye imbere ye ari kurira, arimo amufata ibiganza arimo amwinginga. Atanye kuvuga ati ndakwinginze mbabarira, ntabwo nzi ibintu binzamo, sinzi ikijya mbere muri njyewe, ariko ndakwinginze ntabwo bizongera kuba, ndakwinginze ntuzansige. Nala yaramwitegereje, yashakaga kumusunika ariko umutima we wibukaga wa mugabo wahoze umwita umwamikazi we. Ariko mu by'ukuri ahangaha Nala ubuzima arimo abamo kwari ukumukubita, kwari ukumubabaza, nyuma ho noneho hagakurikiraho apologies, hakurikiraho kumwinginga ndetse no kumugurira indabo. Ariko cya cyizere yagiraga yabaga yamwubatsemo akongera akakimukuramo kujya akamubabaza. Nuko rero mu gitondo ubwo yaragiye ku kazi, Nala ubwo yararimo agerageza gukora report, Nala yaje gukolapsinga aza kugwa aho ngaho mu biro. Ku inshuti ze zahise zimufata zimujyana kwa muganga, ariko dogiteri ubwo yari amaze kumukorera ibizamini yazunguje umutwe. Aravuga ati wa mugore we ntabwo umutima wawe umeze neza, aravuga ati nukomeza kugira stress nyinshi ushobora kubura ubuzima bwawe. Amagambo dogiteri yaramubwiye yatangiye kumuzenguruka mu mutwe, atangira kumuza amahoro, atangira kumva ya magambo ngo ashobora kubura ubuzima bwe. Nara yatangiye kurira ahangaha, atangira kwibaza muri wese nuko birangiye, ese nshobora kuba ngiye gupfira ahangaha mu gihe umugabo wanjye ari kubaho neza. Nahise atangira kwibuka amagambo Simba yamubwiraga kimutereta, ati ntabwo nzigera nkubabaza, nta marira nzigera ashoka ku matama yawe, ntabwo uzigera ugenda wenyine. Ariko ahangaha dore aho yararimo arira ndetse arira wenyine. Nuko nyuma yuko avuye aho ngaho mu bitaro, Simba yaje kongera akarura wa mugore utwite aho ngaho muri compound ndetse bari guseka, ndetse wa mugore yari afite igikapu cye. Nala yarahagaze mu muryango, Nala yakozwe n'ikimwaro ubwo yabonaga umugabo wazanye n'umugore ndetse afite igikapu ndetse n'abaturanyi bose babireba. Nuko Simba yaje kuza yinjira ngaha mu rugo ndetse nta n'ikimwaro atangira gutegeka umugore we, atangiye kumubwira ati ndashaka gutekera umushyitsi wanjye. Nala atangira kumubaza ati ngo iki ntekera umushyitsi wawe? Simba arangije araseka aramubwira ati yego tekera umushyitsi wanjye. Aramubwira ati ugomba kumwubaha kubera ko atwite umwana wanjye. Ko Nala yahise yicara aho ngaho mu ntebe, yashatse kurira ahangaha. Nala aramubwira ati ntabwo ari urugo ahubwo iyi nimva. Simba n'agasuzuguro kenshi aramubwira ati noneho nimba utabikunze genda. Ahangaha aya magambo yaramubwiye yaramurebereye cyane kurusha uko yari kumukubita. Nuko muri iryo joro Nala yaryamye atekereza ibintu byinshi cyane muri we, atangira kwibaza muri we ese ni ngombwa ko nguma ahangaha ngakomeza gupfa bukeya bukeya, nkicwa n'ikimwaro, nkicwa n'agahinda, cyangwa se nshobora kugenda nkava ahangaha nkatangira kurwana n'amagambo y'abantu n'ibyo bavuga n'ibyo bazamvugaho byose. Ese nshobora kurwana noneho nkarwanira urugo rwanjye? Ahangaha rero ibitekerezo byakomeje kurwanira mu mutwe we. Ko yafashe umusego arangije awufunga mu maso ye, atangira kubaza Imana ati Nyagasani nkora iki? Nindamuka mvuye ahangaha ese ndajya hehe? Ese ikimwaro nzagicikira hehe? Nuko ahangaha ubwo hari kwa gatatu nijoro, Simba yaje kugarukana mu rugo yasinze. Nuko yaje kwinjira ari gusaba ibyo kurya, ndetse bamaze kumuha ibyo kurya atangira kuvuga ko byari bikonje, atangira kuvuga nanone yuko byari mu munyu mwinshi. Nuko yahise afata noneho isahani ayikubita hasi,
yatangiye kubwira nawe umugore we ati ntabwo ushobora no guteka neza, nta mugore ukuri muwe, nta kintu ushoboye. Nara yicaye aho ngaho araceceka. Umugore aramwitegereza aramubwira ati Simba, ndashaka kurangizanya nawe. Mbere yuko Simba amusubiza, umugore yahise ahaguruka aho ngaho aragenda yerekeza mu cyumba. Umugore yatangiye gupakira buri kimwe cyose, apakira imyenda ye ndetse n'inkweto, utwangombwa twe twose. Umugabo yaramukurikiye atangira guseka, aramubwira ati se uri gupakinga ujya hehe, urajya hehe, urerekeza hehe? Ese ninde uzakwemera? Inshuti zawe zakuretse cyangwa se umuryango wawe wakugiriye inama? Ahubwo kugira ngo bakwakire bazatangira kunyinginga kugira ngo nze kukugarura. Ariko Nara yarakomeje afata imyenda yishyira mu gikapu. Umugore aramwitegereza aramubwira ati Simba, urabizi amagambo cyangwa se gusekwa ni byiza kurusha imva. Simba ngaha yahise agira uburakari, nuko Simba atangira kumubaza ati urashaka kuva muri uru rugo, urashaka kugenda? Nuko Nara aramwitegereza avuga ati Simba, wowe niwe wabanjije kugenda. Buri joro buri kuntesha umutwe, buri nshyi wagiye unkubita, wagiye uva muri njyewe gake gakeya. Rero iri joro ubu ngubu uri kubona ndi gusohoka, ndi gukurikira inzira wahisemo. Nuko ubwo umugore yarasohotse aha ngaha muri compound, abantu abaturanyi batangiye kuvuga amagambo, batangiye kuvuga ataragiye, birangiye agiye. Batangiye kuvuga ati byibuze amaso ye yamaze gufunguka, yabashije kubona yuko uno mugabo adashobotse. Batangiye kumuseka ariko banamukiriye n'impuhwe. Ariko Nara ntabwo yigeze areba ku ruhande, yarasohotse aho ngaho arangiye yerekeza ku nzu ya mama we. Mama ubwo yafunguraga urugi abonye umwana we, aramuhobeye aramubwira ati Nara mwana wanjye. Aramubwira ati mama umbabarire, mama wangiriye inama ariko ntabwo nigeze numva. Mama yarangije amutunganyiriza umusatsi, aramubwira ati oya mwana wanjye humura, noneho uri aha ngaha, ibi ngibi nibyo byari ingenzi. Mwana wanjye byibuze uri muzima, ndetse noneho byibuze urisanzuye. Nuko umunsi wakurikiyeho Simba yaje kugaragara aho ngaho, yaraje aha ngaha yinjira muri compound ya mama w'umugore we, atangira gukubita urugi, atangira kuvuga ati Nara sohoka, Nara uri umugore wanjye sohoka. Mama Nara yarasohotse ndetse n'ubwitonzi, aramubwira ati Simba oya, Nara n'uw'Imana ntabwo ari uwawe, ndetse Imana yamusetinze free imukura mu maboko yawe mabi. Simba yashatse guteza urwasirira aho ngaho, ariko abaturanyi bahise baza aho ngaho, ndetse batangira kumubwira nabi cyane. Batangira kumubwira ati vanga hagenda muha amahoro, ibyo wamukoreye birahagije. Bwa mbere mu buzima bwa Simba, ya magambo ye mabi ndetse kwa kwishongora kwe ntabwo byabashije none kumuha icyubahiro. Ahangaha rero kuba aba bantu bose barimo bamubwira nabi byaje gutuma Simba buri kintu yanakongeraho. Yahise ahindukira aho ngaho ndetse n'ikimwaro cyinshi. Nuko muri iryo joro Nara aha ngaha ubwo yari aryamye mu kumba gatoya ko mu rugo rwa mama we. Mu by'ukuri aha ngaha nuko yasaga nk'aho ari ahantu atekanye, ariko umutima we wari ukiremereye. Bwa mbere Nara yatangiye kwiyumvamo ko hari ikitagenda, atangira kumva afite complex, atangira kumva ameze nk'aho ari gutera intambwe, bisa nk'aho ari gutera intambwe ajya mu yindi si. Ariko bwa mbere mu myaka yari itambutse, yabashije kubyuka noneho nta rusaku, abyuka nta ntonganya. Yabashije kujya abyuka agateka nta muntu umubwira nabi. Aha ngaha byibuze yabashaga kuvuga nta muntu uri kumutera impagarara ndetse nta bwoba. Ndetse nyuma yatangiye kugira freedom, atangira kumva freedom imuzamo gake gakeya. Ariko mu by'ukuri amagambo hanze ntabwo yahagaze. Abantu batangiye kubavuga ati yataye umugabo we, ahari umenye uko yari ingumba cyangwa se byaramunaniye kubana n'umugabo. Aha ngaha amagambo ntabwo yahagaze hanze.
ba bantu bahoze bamuvuga amagambo bavuga ngo ni ukubera icyaha agumye, yaje gusohoka muri urwo rugo, noneho baratangira none baravuga. Ariko Nala ntabwo ibyo ngibyo yigeze abyitaho. Nala yatangiye none kwiyumvamo icyizere, atangira kwiyitaho, kubera yuko ahangaha noneho Nala urumuri ndetse n'icyizere byari biri hejuru cyane kurusha isanduku, kurusha ukuzimu yabagamo. Ahangaha rero inshuti ze zatangiye kumugarukira gake gakeya. Zuri yaje kugaruka, noneho agaruka mu buzima bwe, batangira bongera kuba inshuti. Nuko Zuri aramubwira ati Nala, naketse yuko nkubuze burundu. Nala ahangaha yarasetse. Nuko Nala aramubwira ati Imana yarandinze, naje kwirokora mbere yuko biba bibi. Asha nawe yaje kugaruka, aramubwira ati Nala, uribuka ibyo nakubwiye? Nala aramubwira ati yego. Aramubwira ati ibimenyetso nabibonye ariko ndabyirengagiza, ariko ibyo bimenyetso nibyo byari bigiye kunkingura, ariko byibuze kubw'Imana nasavayivinze. Nuko rero hashize igihe gitoya, wa mugore wari utwite, wari usigaye ubana na Simba, sasa none wa mugore yaje kumubera noneho ikibazo. Uno mugore yatangiye noneho kujya saba ibintu bidashoboka, atangira kujya musaba attention, yatangiye kujya musaba amafaranga menshi cyane, ndetse atangira kumusaba ko agomba kubaho nk'umwamikazi. Ku mugoroba umwe Nala yumvise umuturanyi umwe, yumva umuturanyi avuga ati Simba bamusohoye muri bare nijoro nyuma yo kurwana n'umugabo, barwanira umugore utwite. Wa mugabo rero wari warigize intare. Ahangaha noneho yari atangiye kubura icyubahiro, ndetse wa mugabo ya arrogance ye, kwa kwishongora kwe kwari gutangiye kurangira, kwari gutangiye kugabanuka, ndetse abantu batangiye kujya bamuvuga bakazunguza imitwe, bakavuga bati uriya mugabo yatekerezaga yuko ari umwami, none reba uko ameze. Umugabo agiye kurangizwa n'ubugoryi bwe ndetse no kwishongora kwe. Ariko ahangaha ubwo uno mugabo yararimo arangira, Nala ubuzima bwe bwari butangiye kugaruka, bya biro yari yarataye kwa kunanuka. Nala ahangaha yari yarabyibushye, ndetse asura ye yatangiye kuba nziza, bwa bwiza bwe buragaruka, ndetse Nala yatangiye kugenda ari muri freedom, nta n'ikibazo afite muri we. Ndetse Nala yaje gusubira ku kazi, atangira gukora neza. Aravuga ati ntabwo nzongera kwihamba ukundi. Nuko icyumweru kimwe, ahangaha ubwo yari ahagaze mu rusengero ari kumva korari iri kuririmba, amezi yose yarashize yicaraga inyuma, akicara inyuma y'abandi. Ariko uyu munsi noneho yaje guhaguruka ajya imbere yigira korari ndetse aririmbana nayo. Abantu barahindukiye baramwitegereza. Nyuma y'amateraniro pasiteri yaramuhamagaye, aramubwira ati Nala, uri umugore ukomeye, wabashije guca mu muriro uva muri muzima, ntuzigere wishima inkovu zawe kubera yuko ni ikimenyetso cy'uko warokotse. Ahangaha pasiteri yaramuhobeye. Ahangaha rero Nala yatangiye noneho kubaho, atangira ubuzima bwe bushyashya. Mu by'ukuri Nala ntabwo yari arimo abaho mu buzima nk'uko yagombye kubamo, kubera yuko burya ibikomere ntabwo bihita bikira ako kanya. Mu by'ukuri yari akibyuka rimwe na rimwe agatangira kumva bya bikomere wa mugabo yamuteye bigaruka mu bwonko bwe, ndetse rimwe na rimwe yari akikanga iyo habaga hari nk'umuntu bari kumwe akazamura ukuboko amutunguye. Ariko uko iminsi yagiye itambuka, uno mugore yatangiye kugenda akira, atangira kugenda bya bintu abyibagirwa. Nshuti muvandimwe, nyuma yo kumva iyi nkuru, nimba wankurikiye neza, nizere yuko hari ikintu gikomeye cyane wigiyemo. Rimwe na rimwe urukundo rushobora kugufunga amaso, ariko ujye umenya yuko burya abantu bagukikije hari ibintu baba babasha kubona wowe utabona. Rimwe na rimwe rero abantu bakwitaho, abantu bagukunda, nibaramuka bakugiriye inama, ntabwo baba bakugira inama kubera yuko baba bagufitiye ishyari kubera uwo mukundana cyangwa se uwo mubana, ahubwo ni ukubera yuko baba babona ibimenyetso wowe utabasha kubona. Mu by'ukuri urukundo ni rwiza, ariko ubujiji ndetse n'ubuhumyi ni bibi kurushaho. Nuramuka ukomeje kwirengagiza ibimenyetso,
uburyo uri kwirukanka ujya kubana n'umuntu utabanje gutekereza ni nabwo buryo uzirukanka uva muri rwa rugo. Ukuri ni kumwe, nuramuka wanze kuva mu rugo utabayeho neza, udatekanye, udafite amahoro, ngo kubera ko abantu bazakuvuga n'ubundi bazakomeza bakuvuge, kubera yuko ibimenyetso uri gutekereza ko uri guhisha nibyo bimenyetso bizaku exposinga, bikakwerekana, bikagushyira hanze. Abantu rero ubu baba babasha kubibona. Rimwe na rimwe nuhura n'umuntu buri gihe ukabona ahora gushyira hasi, akwereka ko ntacyo uri cyo, agahora gusaba ibisobanuro, uhora wisobanura, agahora kubabaza, yarangiza kubabaza akagusaba imbabazi, bikisubiramo bikongera bikisubiramo. Utwo ngutwo ntabwo ari utumenyetso dutoya, ahubwo ni ibimenyetso binini kandi biba bikuburira. Jya umenya yuko rero ibyo bimenyetso uri kubona biba bimeze nk'umwotsi. Rero nuramuka wirengagije ibyo bimenyetso, nyuma y'ibyo bimenyetso hazaza umuriro. Ntuzigere utuma urukundo rugushyira mu gahinda uzarinda upfana. Ntuzigere utuma urukundo rutuma wisanga mu bibazo uzaba mu buzima bwawe bwose, abantu bakajya babona nk'aho ari amahitamo yawe wahisemo. Ikindi, ntuzigere utuma abantu bavuga ngo twarakuburiye ntiwakumva. Urukundo ni rwiza, ariko ntuzigere utuma urukundo rukugira impumyi. Uzagerageze wite ku bimenyetso uri kubona. Ikindi kandi, uzafungura amaso yawe. Nuramuka ufunguye amaso yawe, bizatuma urokora umutima wawe mbere y'uko usigara uri amateka cyangwa se uri isomo ku bandi, kubera yuko wabikunda cyangwa se utabikunda, hanze bikunze bizaza kandi bizaza bikugereho. Ikindi kandi ujye umenya yuko byanze bikunze abantu bazakuvuga. Wibuke yuko niyo mama wawe agusamye akagutwita, abantu baravuga, yakubyara bakavuga, ugakura bakuvuga, ndetse n'iyo upfuye barakomeza bakakuvuga. Nta kintu na kimwe rero gishobora kukubuza guhitamo amahitamo yawe utinya yuko abantu bakuvuga, utinya uruvugiro rw'abantu. Wakoze neza rero guhitamo Behind Walls Tales. Ndagushimiye cyane kandi ndakwibutsa yuko umwanya wawe ari ingirakamaro kuri njyewe. Ndabashimira mwese support mukomeje kumpa, mukanda subscribe, mukora comment, ndetse munasharinga inkuru zanjye. Ndiza ntashidikanya yuko inkuru mbaha nimba muzikurikira koko neza, ndizera yuko mukuramo amasomo kandi hari ikintu zibafasha nkuko nanjye zikimfasha. Ndagusaba rero nimba ubona iyi nkuru ari ingirakamaro kuri wowe, wisharinge na mugenzi wawe kugira ngo nawe abashe kwigiraho. Ndakwakiriye nawe mushyashya, icyo nagusaba nuko ukanda subscribe ndetse ugakanda no kuzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bukugiye cyose nshyizeho iyindi nkuru. Mwakoze neza rero ku mwanya wanyu kandi mwakoze guhitamo Behind Walls Tales. Nawe utaha, Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.